Dore amagambo meza ushobora kubwira umugabo wawe akamwenyura akumva akunzwe. Ubundi urugo ni institution nziza cyane, ariko usanga rujya rugorana rimwe na rimwe kubera stress y'ubuzima, ugasanga umugabo wawe ntumuha attention uko bikwiriye. Kwiga kuvuga amagambo meza yahindura ubuzima bwe ni kimwe mu byabafasha guhangana n'iyi stress y'ubuzima, akarushaho kumva akunzwe kandi bikamufasha kugira motivation yo kubaho no gutaha mu rugo buri munsi. Amagambo ubwira umugabo wawe akwiriye kuba mu byiciro bitatu by'ingenzi: kumutaka, kumutera imbaraga no kumukomeza. Dore rero amwe mu magambo wamubwira umutaka: nkunda inseko yawe ikesha umunsi wanjye, inkuru yacu y'urukundo uyigira nziza. Iyo mpabwa ubushobozi bwo kwiremera umugabo nshaka uko mushaka, sinari no kubasha kugeza ku bwiza bwawe, ubwiza bwe burahebuje. Inseko yawe ni ijuru ryanjye, iyo umpobereye numva ndi mu rugo. Iyo ndebye mu maso yawe nongera kubaho bundi bushya. Ese ushobora kunyemeza ko atari wowe wahanze urukundo? Sinabyumva. Basabye abagabo beza bose guteranira hamwe mbarebye sinakubona, mutanga ari wowe wari watumije ibyegera byawe, ntawaguhiga mu bwiza. Ese ndinde, natanze iki ngo ngire umugabo mwiza nkawe? N'akantu gato cyane nkorera kagira igisobanuro gikomeye mu buzima bwanjye. Tuma mba umuntu mwiza. Ndahiriwe kuba mfite umugabo mwiza nkawe. N'inshuti zanjye ntizisiba kunyibutsa ko nabonye umugabo mwiza ubahiga bose. Nkunda ubumuntu ugira. Buri segunda mpora nkumbuye ko igihe kigera nkibera mu biganza byawe. Nta kindi mpora ntegereje buri munsi nko kukubona mugabo mwiza. Sinjya ntekereza ubuzima utarimo, bwaba ari akaga. N'abasizi byabagora kuvuga ibyiyumviro ngiri iyo nkozeho. Abana bacu batewe ishema no kukugira. Ijoro ryashize ryari ryiza cyane. Ndakwishimira. Warakoze kunkunda mugabo mwiza. Hanyuma aya ni amagambo amubwira umutera imbaraga, umuha kuraje. Ushimira ko uri umugabo unshyigikira. Sinabona uko nkushimira bihagije kubwo kwita ku muryango wacu. Kuba uri mu buzima bwanjye ni cyo kintu cyiza cyambayeho. Nkushimira ibyo ukora byose, n'iyo byaba ari bito, bisobanuye byinshi kuri njyewe. Yego, hari ibyo dutandukaniyeho, ariko uracyari intwari yanjye. Ndakubaha muri byose. Ibintu bishobora kuba bikomeye ubu ngubu, ariko ibuka ko natwe dukomeye. Nkufite ndakomeye, umfite urakomeye. Urenze kuba inshuti yanjye magara. Uri byose umugore w'umutima yakwifuza mu mugabo. Uko byaba bikomeye kose, ushaka uburyo bwo gutuma ngira umunsi mwiza, ndabigushimira. Nongeye guhitamo, nakongera nkaguhitamo. Ukwiriye ibyiza byose. Untera ishema. Ni umugisha ukomeye gusangira ubuzima nawe. Nturi isi yanjye, uri ijuru ryanjye. Shima umuhate wawe. Ubundi uri igisubizo cy'amasengesho yanjye. Uri umugabo nyamugabo. Ndi umugore uhiriwe kukugira. Ayo ni amagambo amwe mu magambo wabwira umukunzi wawe, wabwira umugabo wawe, akumva anezerewe ko nawe agufite mu buzima bwe. Amagambo ni ikintu cyiza cyane cyubaka cyangwa se kigasenya. Niyo mpamvu umuntu akwiriye kwitoza uburyo abwira neza uwo bashakanye. Kanda subscribe kuri na YouTube channel ya Mbabazi Odile, ukomeze kubona ibiganiro byiza byo kubaka ingo.